turabona muri Destiny Art Media bimeze neza, hari isuku ikeye, gifashe gute ushaka kutujyana tukagana nawe neza. Amakuru yawe ni meza. Witwa nde? Nitwa Mingazi Marayisa, ndi umukozi wa hano muri Destiny Art Media. Banyita Mbaraga Patrick, nkaba ndi umuyobozi wa Destiny Art Media. Aho duherereye dukorera ku Muhima. Tujyana ama save the date abantu babifuza gukora ubukwe. Turabakorera rwose nta kibazo, muri design zose bashaka turayibaheza nko baba babyifuza kandi ku giciro cyiza. Kanyereke ko mwihariko. Akantu k'umwihariko. Akantu k'umwihariko ni kana tapfanyire kubona ahandi hantu. Kakoze nagakiri sasa. Ni save the date ikozwe mu giti. Aso ufite umusheri. Oya ntamfite. Wase tukira abashiri nanjye gaho. Aya marangi rero iyo ufashe iriya yellow, magenta, cyan na black, kuba tazi magenta n'umutuku, yisayane n'ubururu, aya marangi aba ari muri pipes z'imashini. Hanyuma twe dukoresha soft. Yes Rwanda Paparazzi TV mugiye kwirwa mumeze mute uko musanzwe mumenyereye n'urushya ryo kuri Rwanda Paparazzi TV mugizweho nanjye Mr Cube. Urabizi ko dusanga tugenda ahantu hatandukanye tubagezaho tudushya udukoryo, ariko kuri inshuro nabwo kandi tukabagezaho ibintu abanyarwanda bacuruza kugira ngo tubigeze ku banyarwanda bashaka ibintu byiza bigezweho. Kuri inshuro nabwo twatembereye twageze hano ku iduka ryitwa Destiny Art Media. Iduka rifite ibintu bitandukanye, bakora ibintu bitangaje bitandukanye kandi byiza cyane. Ndabizi neza ko bituma kubereka abanyarwanda baraza kubikunda kandi bazitabira kugira ngo nabo babone ibyo byiza biri muri Destiny Art Media. Mwebona tugeze kuri boss wa Destiny Art Media, nawe ashaka kugira ngo atuganirize atubwire Destiny Art Media iherereye babasanga he, nawe ashobora gutangira twibwira. Banyita Mbaraga Patrick, nkaba ndi umuyobozi wa Destiny Art Media. Aho duherereye dukorera ku Muhima, hafi n'Impara Hotel. Werekeza ku Mpara ukimanuka ku muhanda w'amabuye imbere ya Chic, uhita ubona ibyapa bya Destiny Art Media. Ku muhanda wa KN 87. Okay. So abantu bashobora kwiyumva gutyo bakavuga se Destiny Art Media abadashobora kuba batembera gutyo ngo bakavuga reka turebe ku mbuga nkoranyambaga wenda ari bumbasanga mbe nabandikira mbagezeho icyifuzo cyane n'ibyo nshaka kugira ngo bankorere. Bababona gute ku mbuga nkoranyambaga? Dufite website ya destinyartmedia.com. Kuri website hariho ama email yacu, ushobora kutwandikira direct tukahita tubona email yawe, cyangwa se ukajya dufite Facebook page, wajya kuri Facebook page yacu yitwa Destiny Art Media, cyangwa se ukajya kuri Twitter yacu, dufite Twitter ya Destiny Art Media, dufite na Instagram dukoresha ya Destiny Art Media. Okay. So Mr Patrick, je nimara kwinjira mana muri Destiny Art Media nabonye ibintu byinshi cyane byiza cyane. Nk'ibi bintu wowe bitekereje gute, cyangwa ni ibintu wowe wakoze bikurimo? Ni ibintu nakuriyemo, ndabikunda, ndabikora. Urabikora? Urebye kubikora byatumye mbona yuko hari n'abandi bantu babikeneye. Ngenda negereza abandi tubikorana. Ubu ngubu harimo abakozi dufatanyije gukora aka kazi, dukora dutanga serivisi, ariko tunakangurira abanyarwanda bikumva ko ibintu byose bigomba gukorerwa hanze. Dufite ibintu byinshi dukora kandi byiza. Koko uvuze akantu keza cyane, ahantu bajya bibwira bagabura nk'ikintu akakibona nk'umuntu acyambaye, cyangwa umuntu akakibona nko mu rugo rw'umuntu akayibwira nka cya gikombe
hari n'igikombe banyeretse bambwira ko ushobora gushyiramo ikintu gishyushye ngo ifoto ikaza inyuma ukayibona ifoto y'umuntu ngo waba wakuyemo icyo kintu gishyushye niba ari icyayi cyangwa amazi ashyushye nube wabona iyo foto nk'ako kantu abantu bashobora kwibwira ngo iki gikombe cyavuye i Burayi cyavuye ntibibwiye ko gikorerwa hano mu Rwanda muri Destiny Art Media. Ibyo byose rwose bikorerwa ahangaha nta kibazo. Twakangurira abantu kuhagera bakareba ibyiza dufite. Kuhagera n'uwo muti n'igisubizo cyo kubona ibyiza dufite. Okay, so ni ikihe kintu cy'umwihariko hano uvuga iki ngiki usibye ahantu hose niho wazenguka mu Rwanda n'ahandi wagisanga usibye muri Destiny Art Media? Icyambere ibyinshi tuba dukora ubu usanga bisa n'ahandi, ariko umwihariko dushingiraho cyane ni serivisi nziza no gutanga ibintu ku gihe. Icyo navuga ngo delivery time. Mwabonye dukora amabana amasayizi yose, twandika ku mupira ku buryo bwiza, dushobora gukoresha sticker, dushobora gukoresha ubudodo, dushobora no gukoresha amarangi. Ko nabonye ko hari nk'imipira nabonye ufite utuntu dushashagirana bandikitseho tuya tuntu natwo abantu b'abanyarwanda baribwira neza ko bikorerwa hano mu Rwanda. Ziriya ni vinistika tuzitera ku mupira, nta kindi dukoresha ni ubushyuhe zikajya ku mupira ku buryo ari ibintu bigira garanti. Okay. So Destiny Art Media mwamaze n'igihe kingana iki mukora mu Rwanda ko abantu bashobora kubwira ko ari ibintu bishyashya bije vuba hanga cyangwa bije vuba cyangwa ibintu bisanzwe? Destiny Art Media imaze imyaka 3, ubu turi mu mwaka wa 4 kuko twatangiye 2016. Ni ibintu tumenyereye, buretse ko nibwo twatangiye business ku giti cyacu, ariko twari dusanzwe ari field turimo. Ni ibintu dufite experience irenga imyaka 8. So Mr. Patrick, tukigera hano muri Destiny Art Media twabonye ukoresha abantu batoya cyane, nibo binjiza abakiriya bite ko tubona abantu bakuze cyane? Urubyiruko nibwo rufite ingufu. Ibintu byacu dukora bisaba kugira ngo ube ufite mu mutwe hose uri sharp kugira ngo ubashe kumva kandi unyaruke vuba vuba. Nibyo mpamvu twibanze ku rubyiruko. So Mr. Patrick, mbere ko dusoza ikiganiro wagiye ikintu ukira abakunzi ba Destiny Art Media abanyarwanda ndetse n'abakunzi ba Rwanda Paparazzi TV igihe cyo wagezaho muri Destiny Art Media mu byo mubateganyiriza mu minsi iri imbere? Ikintu cya mbere nabwira abakiriya bacu ndetse n'abo twifuza ko tuba abakiriya bacu ni ukutugana kuko tubafite byinshi byiza. Tubafite serivisi nziza, tubafite karite, kubaha karite mu byo bashaka. Niba umuntu akubwiye ngo ndashaka umupira wanditseho gutya, uko abishaka ariko biza bimeze kandi ku buryo bwiza, ku buryo burambye. Uwo ni umwihariko wacu dushaka kongera muri serivisi. Nka nomero za telefone wenda byihuse umuntu yababona vuba vuba ni nk'izihe? Nimero zirahari, nimero zigendanwa ziri no kuri WhatsApp. Ni 0788 31 0788 46 37. So murakoze cyane Mr. Patrick, nizeye ko tuzagaruka no ubutaha muri Destiny Art Media hari ibindi bintu bishyashya bidasanzwe nkuko mu bigaragarisha abanyarwanda ari byiza cyane. Next time tuzagaruka dusange hari ibindi bintu byiza cyane. Murakoze cyane Mr. Patrick. Murakoze. Tuzaza kwinjiramo tugane n'abantu bakora muri iryo duka bakora ibyo bintu, nabo batuganize bageze kuri ibyo bintu abanyarwanda nabo bashobora kuzajya baza bihahire ibyo bikoresho byiza cyane bikorwa muri Destiny Art Media. Murabona Destiny Art Media iherereye hano ku muhanda wo kuri Eto hano kuri Eto hano mu mujyi. Of course ni agahanda gatoya umanuka k'amabuye ukagera ahantu hari Imara Hotel, ariko noneho ukimanuka ibumoso bwawe niho iburyo bwawe niho itukata ukomeza ujya nko kuri Hotel Okapi, utajya kuri Hotel Okapi kuri umuhanda w'amabuye uhita ubona Destiny Art Media iherereye kuri umuhanda w'amabuye, uhita uhabona neza, naho ubwawe urareba ku buryo bwawe ugahita uhibwira. Of course tugiye kwinjira tuganire n'abo bantu bakora muri Destiny Art Media batugize ibyo bikorwa byabo bakora, tukomeze nabo tugane nabo bageze ku banyarwanda ibyo byiza byabo kugira ngo abanyarwanda bakomeze kwitabira kuza muri Destiny Art Media. Tugiye kwinjira tugane nabo. Murabizi ko Rwanda Paparazzi TV twebwe mushatse kudukurikira mudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, mushaka kudukurikira kuri Facebook yacu ni Rwanda Paparazzi TV, mukajya kuri Instagram yacu ni Rwanda Paparazzi TV, ariko noneho mukamanuka kuri YouTube channel yacu nayo
mugakora subscribe mukaba ba mbere mu gukurikirana amakuru yacu. Murabizi ko twebwe amakuru agezweho utuntu twinshi cyane udushya udukoryo n'ahandi wadusanga ni kuri Rwanda Paparazzi TV. Murabizi ko Rwanda Paparazzi TV ni tujya twiburira mamugezweho nanjye Mr Cube. Reka twinjire tuganire n'abantu bakora muri Destiny Art Media batugezeho ibikorwa byabo. Murakoze cyane. Destiny Art Media. Okay, murakoze cyane. Amakuru yanyu Meza. turabona muri Destiny Art Media bimeze neza, hari isuku ikeye. Gifashe gute ushaka kutwijyana tukagana nawe neza? Amakuru yawe Ni meza. witwa nde? Nitwa Mingazi Marayisa, ndi umukozi wa hano muri Destiny Art Media. Turabona Destiny Art Media mufite ibintu byinshi cyane bitandukanye byiza cyane, niyo mpamvu twahisemo kugira ngo tubasure umugezi ku Banyarwanda ibyo byiza byanyu bakomeze nabo bitabire kuza kubagana. Okay, muri Destiny Art Media dukora ibintu byinshi, turaprintinga, tugasikana, tugira ibya large format, harimo digital printing, offset printing, twandika ku bikombe, tugatanga impano zishimwe, tukagira amafoto y'imiryango, tukandika ku mabike, tukagira amaporte clé, tukagira ama pull-ups, ama banners n'ama stickers, tugaprintinga ama business cards n'ibindi byinshi cyane. Okay, so nanjye ndava hano ma impano urambwiye ko mugira impano nyinshi cyane muha abantu. Tugira impano nyinshi cyane kabisa ntabwo uyibura. Okay, nenewe nabwo wenda tutatinze wanyereka ibyo bintu byiza cyane muba mufite by'abantu babagana muri Destiny Art Media. Okay. Tugira ibikombe, tukagira impano zishimwe. Twereke ibikombe biri hese n'ibingibi gutya, tukagira n'izi mpano zishimwe, tukagira ariko tweke neza kino gikombe, ariko urabona iki gikombe ko gisubiza kirebe neza abantu b'Abanyarwanda bakibone neza kabisa, mukibone neza ni cya Destiny Art Media. None se nshatse ko kuri iki gikombe munsi ifoto yanjye byakunda neza cyane. Tugira n'ibikombe biba biri Magic Cups, hari iki ngiki Magic Cups, ubwo bishatse kuvuga iki? Iki ngiki iyo ushyizemo ikintu gishyushye hagaragara nyine ifoto yawe biriho gusa. Nikigeka nyine ko ari magic. Haza ifoto yawe yani ikintu gishyushye kimaze guhora nyine cyane kikaba umukara nk'uko cyari kimeze. Bizamuri wanayibone neza, bisubizayo kimwe wazunyereka ikindi urabibonye ko hariho ifoto. Ndabona handitseho Destiny Art Media. Ubu nshatse ko mushyira ifoto yanjye igaragara nayibona. Wayibona rwose twayishyiraho nta kibazo. Cyangwa amazina yanjye nta kibazo twayashyiraho nk'uko ubishaka. Okay, then kiriya warunyeretse icyo gihugu kigisubizayo ndebe kiriya neza. Iki ni Magic Cup, yishyizemo ikintu gishyushye hagaragara nyine ikintu washyizeho inyuma gusa. Iyo kimaze gora cyongera kikaba umukara nk'uko cyari kimeze. Ikintu ushyizeho inyuma, tuvuge ushyizeho nk'ifoto yanjye, ugashyiramo nk'icyayi, hagaragara ifoto yawe gusa, iyo icyayi gishyizemo nyine yongera ikaba umukara nk'uko cyari kimeze. Ubu se mwungu hari iyi foto wowe wabwirwa n'iki ko hari handitse? Ubu ngubu nta kintu cyanditseho, ni example tuba dufite z'abakiriya. Hako nyine ishyizemo ikintu gishyushye still hagaragara umweru gusa, umukara ugashiraho. Ubwo umuntu yabibwirwa n'iki? Okay, mwungu hatarimo ikintu. Iyo tumaze kukigukorera tugushiramo nk'amazi ashyushye, none tukabikwereka mbere yuko ukijyana. Aka ni agakoryo kadasanzwe. Ahubwo iki ngiki nicyo nibajeho cyane. Iki ngiki ese kigura nk'angahe iki ngiki? Ibihumbi 10. Kugikora na ibihumbi 10? Biri kumwe n'isahani se cyangwa igikombe gusa? Igikombe gusa. Zaza kabisa. Ikindi wanyetse wawe. Ikindi tugira table calendar. Table calendar ni se? Table calendar nizo mu ma office. Tukagira nama. Reka ko tubansunyereke neza kimwe kuri kimwe. Table calendar. Izo gusha nyine muri office ku meza nyine wicaye. Nose muyikora mukurikije iki ko ndabona ngubu hariho shell ikibintu byo. Okay, kwenda. Kora nyine ama general kuri ya Destiny Art Media. Tukanye na agenda z'ubwoko bwose gushaka hari utuntu dutoya, hari n'izingizi nini. Okay, ni agenda ubwo bishatse cyo shatse nicyo mwakwandikaho bikikije n'iyo agenda shaka. Twacandikaho rwose nko kukifuza. So tuvuge nka company yanjye mushinange muca gushaho izina rya company yanjye ya. Tuvuge izina rya company yawe nkuko nanga ari izina rya Destiny Art Media. Okay. Ibindi wambwiye no tutwagenda dutoya. Niyo twagenda cyane ko turahari amasayizi yose agiye atandukanye ukakubona nko waba yifuza nta kibazo. Okay.
ndabona ari ibintu byinshi cyane mufite komeza twereke ibikoresho byanyu hano byiza cyane Ibikoresho kuko ndabibona Okay, ibindi ni amaporte clé yo gushyiraho imfunguzo y'amadizayini yose agiye atandukanye nayo turayafite uko uyabona iyi ngiyi hari iyo ngiyo hari nk'iyi ngiyi zirahari zose z'ubwoko bwose iyi ngiyi si ubwo mubona bayikunda abasore bakunda bakunda kuyishyira kwishyira gutya mu mapantaro nk'aha ngaha ugashyiraho nyine iyi ngiyi niyo umuntu nyine ufite nk'imfunguzo konake imfunguzo zawe zo mu rugo nyine kugira ngo uzibike neza zitazatakara ariko akandi kantu mbonye hano k'umwihariko agaki mbonye mukora n'amasitampusi amakashe dushobora kutwereka ntacyo Okay, dukora n'amastamps hari izi ngizi hari n'izi iyi ngiyi ni soft ink n'iyi ngiyi nayo ni soft ink soft ink bishatse kuvuga iki nyine bifite ink yayo nk'uko iyi ngiyi yishizemo harya nyine utera mark iyi ni soft ink birimo ndani birimo ndani hari n'iyi ngiyi iyo dufite nyine design z'amastamp agiye atandukanye oya iyo ishizemo nyine hari ukuntu wongera ko nyine wongera hano ugakomeza ugatera nk'ibisanzwe gira garanti y'igihe kinini cyane nta kibazo ariko hazindi mbonye turya amafoto y'abantu tuyano duki twoyandiko y'abantu ni imidari hari na tuno tuntu two kuri protocole kugira ngo nawe nk'ubukwe ushaka nko koriyanta nk'abantu ahantu bagiye ko gushyira hano ikindi ni imidari yo kwambara ku bantu nyine bafite ibintu nyine ibirori bigiye bitandukanye dufite dufite n'amafoto y'imiryango nyine twakora nk'umuryango nyiri hariya hejuru ifoto y'umuryango amafoto y'umuryango wa biriya tukagira n'amakarita y'ishimwe abanza unyereka iriya foto y'umuryango byifashe gutera iriya foto y'umuryango muri imwe mu bafotora cyangwa just bubazana ifoto ya mukaye twe tubafotora kenshi ariko n'igihe banayizanira kuko babishaka nta kibazo hari bo bashaka kuyizanira mukayitunganya tukayitunganya ubundi bagahitamo urugero ni nk'iyi tujyana n'amasave de date y'abantu baba bifuza gukora ubukwe turabakorera rwose nta kibazo muri design zose bashaka turayibahereza nk'uko baba babyifuza kandi ku giciro cyiza ibikoresho byinshi cyane ibi ndabona ya nama amacupa y'amazi amacupa y'amazi yo kunywa amacupa y'amazi mu gihe wifuza nko gutwara nk'icyayi cyangwa se nk'amazi bijya mu kazi urabikoresha kabisa nta kibazo dufite n'ama mousepad ni nk'aga ko gushyiraho suri mu gihe uri muri ofisi kariya abanyarwanda barebe ko mousepad njye nanyuze ngo housepad ni mousepad ni ukuvuga ko ugatereka hasi ni nk'agatatu ko guterekaho suri mu gihe uri muri ofisi ubwo ni ukuba mfite umukunzi wanjye mushobora kumuha ifoto yiwe n'iyanjye tukayigushyiraho kabisa mukibonaho nkazajya nerekaho isahani cyangwa ikirahuri ngiye kunywa ikintu cyangwa ngiye kurya ikintu akenshi nyine ikora nko muri ofisi gushyiraho nka suri ndaza gukoresha akanjye nawe nta kibazo biremewe akandi kantu k'umwihariko hano wenda utabona ahandi hantu ni akahe utapfa kubona kanyereka nitwe hano muri Destiny Art Media nitwebwe kabisa tuba tubifite n'ahandi abantu babisanga kanyereka ko mwihariko akantu k'umwihariko ni kana tapfa nyine kubona ahandi hantu kakoze nagakiri sasa ni save the date ikozwe mu giti Rembo and Sherry save the date ikozwe mu giti iyi ngiyi si ubwo ikozwe mu giti ubona impande n'impande irakoze impande zose reka abanyarwanda babona iyo save the date ikozwe mu giti yakorewe muri Destiny Art Media aso ufite umushinga oya nta mfite wase tukiyabashiri nanjye gaho gukora tukagakora nta kibazo okay so dukomeze ndabona iyi foto nayo ndabona ari nziza cyane uyu nawe ni umukiriya oya uyu ni boss wacu ni boss okay so tugende ndabona andi mafoto meza cyane hano nimwe mwayikoze nitwe twayakoze so tugende ndabona ama t-shirts
bariya na t-shirt nayo mucuza ama t-shirt tugandika ku mipira y'abantu bafite nk'ubukwe ibintu nyereka runaka aha good ndashaka kunyereka imipira mwagiye mwandikaho kugira ngo abakiriya bamenye ko ndabizi mfite inshuti zanjye nyinshi cyane kuri ibintu byanditse ku mipira ubu unyereke neza turebe uyu nguyu uyu once nyereka neza uyu nguyu wanditseho power power bazunyere kuri ya power neza n'abantu uyu nguyu wanditseho power nitwe twawukoze ubwo mwikora gute sinzi impamvu nyine uri umukiriya araza ukaduha nyine ibintu wifuza ko twakwandikiraho ukatubwira materiel twakoresha tukagufasha nyine kubishaka kandi ku giciro cyiza mbese ikintu cyose nashaka ko munyandikiraho ikintu cyose washaka nta kibazo rwose tugishyiraho nk'uko ucyifuza nk'ubu ndabona hano mwanditseho power mushyiramo na flag idarapo ry'igihugu so na hano sinabwo cyangwa bino ni ibintu muba mwaraguze ahandi hantu bikozwe gutya mwego oya nitwe tubishyiramo ntabwo ko tubigura ahandi hantu bikorerwa muri Destiny Art Media. Okay, tukomeze turebe n'utundi tuntu tumwihariko hano tutangaje mucuruza n'amacupa y'amazi se oya hari utundi tuntu ushobora kumfasha tukareba utundi tuntu hano twihariye tukareba utundi tuntu twihariye ni invitation z'ubukwe design zigiye zitandukanye ubukwe nyine muri ufite ubukwe waza tugakorera tweke design imwe kuri imwe okay hari iyi ngiyi urabona ko nyine design nziza nawe uri kubibona design yereka hariya iri mu bwenge hari izi ngizi hari n'izi ngizi nyine turakwereka wowe ukagenda uhitamo uko ubishaka izi zose zikorerwa muri Destiny Art Media dufite design zigiye zitandukanye ufite ndabona hari umutima harimo umutima ushaka gukoresha nga invitation waza muri Destiny Art Media uzakoresha iyi udamutse wowe nashira muzakoresha ngiye aracyari kare za warazindi twakora size zindi zazire tuya tuntu n'uduki tuya twanditseho natwe tusa turebe utungudu ni utuntu two muri office mu gihe wicaye nko ku meza afite nk'umukiriya kuri reception nyine byerekana icyo ukora nyine cyerekana ko ari reception kariya ndabona pekin izo n'utuntu twose natwo pekin nako ni same na turiya na kana akasi nabyo ni bimwe nabyo birimo Kigali nyine kerekana ko ari muri Kigali ko ari mu mujyi nyine ibintu nk'ibyo ngibyo cyose n'uduki tundi ndi kubona na keyholder nayo na keyholder ya name tag zo gukora nyine name tag zo kwambara nko ku myenda yerekana nyine ikintu nk'umuntu akora niba uri manager wa office ikana ko uri ngewe Raisa manager wa office runaka nyine ngibyo ngibyo iya wiri he ko nayibona iya wabonye yanditseho Destiny Art Media. Okay, so Raisa dukomeze ndabona mufite ibintu mu mashini shano kugikomeza tukareba tundi tuntu twinshi cyane tw'imyandiko hano muri Destiny Art Media mufite n'ibikoresho byanyu bihambaye bikora bya bikoresho byose tubonye kugira ngo abanyarwanda bakomeze kubona ibyiza byo muri Destiny Art Media. Nk'uko tubona imashini ikora iki? Ni machine printinga ama invitation ama certificate ibintu byose nyine zino zi printing zo dukoresha ibintu byose ama business card byose nyine tubiprintingira ahangaha brochure flyers byose biprintingira ahangaha kuri zino mashini muri Destiny Art Media. Nuriya mukobwa se muramukora? Turebe uriya mukobwa nawe uriya mukobwa nitwe twamukoze. Nimwe bamukoze? Urarenze? Nanjye ndashaka kuzangwaye nk'umeze nk'uriya. Okay. Anyway, dukomeze ndabona hano hari umusore nawe ari busy ari mu kazi. Nawe murakorana? Turakorana. Bro, bite se? Bite? Amakuru yawe? Turakona uri mu kazi kifashe gute hano muri Destiny Art Media? Neza neza. Use urimo gukora ibiki ndabona uri kuri machine uri biza cyane ibi ni bikiri mu gukora. Ndimo ndakora logo. Uri gukora logo? N'amarogo murayakora? Ubu nka company runaka igiye kuvuka idafite logo ashobora kuza mukabakwa amalogo. Birashoboka ibyo ngibyo tubikora. Cyose yani na graphic designer none urarenze urebaho ni wowe ku malogo n'ibintu nk'ibyo ngibyo n'ibindi byose ku ma design urebaho. Nibihe bindi ushoboye hano ukora kabisa bakakwemera muri Destiny Art Media bakavuga kabisa
ya hano dukora amarogo, amaflyer poster, amabroncha. Nyine dukorera hano ibintu byinshi nyine ndakeka bari babigusobanura nyine hano tuba dufite ibintu tugiye dukora nyine printing, brandinga nyine ku bintu byinshi nyine haba ku mipira ahantu hose amaflyer, amabana, ibintu byose hano byose murarenze ya business card ya ni urebye muri make na business card byose murakora na invitation n'iki cyose abahanzi bagiye gukama posteri amaki byose byose urabikora ya ndabikora ngewe ndumva ari byiza cyane muri Destiny Art Media murarenze bafite abantu abakozi bakora ibintu byinshi cyane bitandukanye ya kandi akeka ko crash mu kazi kawe ya turakomeza turebe ibikoresho byo muri Destiny Art Media bitandukanye tweke niyo mipira nta kibazo mufite dufite imipira nyine y'amasanzwe dukorera abakiriya dufite ama gift bag twereke imipira mukorera abakiriya tuzane mu mupira umwe hari ndahurira it's okay nta kibazo ndi iyi ni imipira mukorera abakiriya ni kampani zagiye zitandukanye twagiye dufasha dufite n'ama gift bag dufite n'ama 3D aho ngaho 3D iyo iyi ni 3D iyi ngiyi ni nk'iki 3D ntabwo tubyumva neza ni ibiki icyapa nyine kiba gikoze mu itara kiraka okay iki ni icyapa dushatse kwandika nka amazina runaka kubona rarita wakora na da ya Destiny Art Media bishatse azamura cyane cyo wow ini tugeze mu industry hano du printing ama banners ama stickers backlit pull-ups uranwa paleta wacu okay so bazitwereke neza n'ubu ndabona sanze bari gukora inusu iyi ni iki ni bana ni sticker muri gukora iyi sticker sine iki ni ibyo bamanika ni ibyo bamanika nyine gahantu runaka we nka event runaka ndabona ari byiza cyane uyu ni we uyu ni umupaleta wacu okay ntacyo dushobora kugana nawe akatubwira bite ni sawa amakuru yawe umeze bo yego turabasuye hano muri Destiny Art Media turabona mufite ibikoresho byinshi cyane byiza bihambaye ariko ushobora kudusaba nk'iyi mashini uburyo ikoramo ko urede batubwiye ko ari operator kwanza witwa nde nitwa Igihozi Kireza Aisha nkaba ndi umukozi muri Destiny Art Media so ninjye mu operator nkoresha ino mashini ikora ibyapa izi ni stickers musanzemo ni akazi dufite turi gukora hanyuma stickers ikoreshwa mu buryo bwo komeka ku muryango ku madirishya habaho n'ubundi bwoko bw'ama stickers hari one way stickers iyi ni white sticker so nayo bayomeka rero ku miryango cyangwa ku madirishya hakaba na banners ni ibyapa binini bikunze gukoreshwa ku muhanda hakaba n'ibindi bitwa backlit ni icyapa ariko icyapa kijyamo amatara niyo mpamvu bakise backlit kiba kirimo amatara nijoro haba habona niyo mpamvu bakise backlit hakabaho rero izo banners ni zikoreshwamo ibyapa binini arizo za billboards mukunda kubona za Skol na za Primus nizo bakunda gukoresha iyo icyapa cyitwa billboard kiba ari icyapa kinini cyane cyamamaza kikaba kijya ku muhanda ndumva ari iyi sticker shaka kumenya neza iyi sticker no kuvuga ko bayomeka gute sticker ubwayo ifite urupapuro inyuma so uromora wamara komora ukayomeka cya gipapuro wagikuyeho ya niyo mpamvu bayita sticker niyo kuko bayomora bakayomeka niyo mpamvu tuyita sticker ya nubwo buryo sticker ikoreshwa so hari n'ibindi bintu njya mbona ku byapa bino by'abantu bakunda gukoresha ama banners najyo mujya muyakora ino mashini ikora banners stickers billboards ariko billboard ni banner ariko y'uburyo bunini niyo mpamvu tuyita billboard hanyuma igakora rero ibyo byapa byaka ari byo twita backlight ni imashini rero yitwa Extreme niyo ikoreshwa kugira ngo ibyo byapa bisohoke yego so tuvuge ko mwebwe ndabona mukora ibintu binini cyane ntabwo se byabishoboka ko abone mukora tuzazine noya tuvuge nk'umuntu ashaka nka sticker noya ko ndabona ingari ni cyangwa barayikata ya iyi sticker ni ntoya utu dustikura tureba ni dutoya ariko no dupiece twinshi nuko mbonye kiza ari kinini ni duto ariko no dupiece twinshi none dushize ari twinshi kugira ngo twe kwangiza material kuko iyi material iyo yangiritse ntabwo ngera kwishyira mashini kugira ngo ikoreshe niyo mpamvu nadushyize ari twinshi kugira ngo twe kwangiza material kugira ngo dukore economy ya material zacu yego
so nk'igi kugira ngo isohoke gutya bitwara nk'igihe kingana iki? ubundi kugira ngo ikintu gitwara igihe kinini biterwa na size yacyo. So nk'ingi rero iri kuntwara iminota 15 kugira ngo nkora agaparti kamwe, bitewe nuko ari byinshi ntwara agaparti kamwe kugira ngo ngende mbasha gukora umubare neza, naza ko hari ibintu birenga kandi ibyo bansabye ari byo ngomba kubaho. So rero akana agaparti ka kabiri hasigaye utundi duparti tubiri, ariko agaparti kamwe kari kugenda kanwa iminota 15. Umva rero ko ari dutoya ntago ari binini cyane. Niba kamwe gatwara iminota ari tubiri, kamwe gatwara iminota 15 ngo bivuze ko ari iminota 30. Yego. Ubwo umukiriya ashobora gutegereza iminota 30. Yego, umukiriya ashobora gutegereza iminota 30 tukamuha sticker ziwe zimeze neza nta kibazo. Ase ni machine tubona hano ikoreye inoza iyi sticker. Niso nabandi bafite cyangwa mwebwe ni yanyu hano y'umwihariko itameze kimwe n'izindi? Ya buri company gifite imashini kuko imashini ni nyinshi zikora bino, ariko iyi ni y'umwihariko ndumva tuyifite hano muri Destiny Art Media. So nabindi bintu bidasanzwe wenda mwamukora ni imashini yabikora? Oya, nta bindi bidasanzwe usibye ibyapa ikora, nta bindi bintu bidasanzwe ikora, nicyo ubundi ishingiyeho niyo speciality yayo. Yego, ni ibyapa. Bivuze ko nk'aya marange ndabona already hari amarange. Aya marange rero iyo ufashe iriya yellow, magenta, cyan na black, kuba tazi magenta n'umutuku, cyan n'ubururu, aya marange aba ari muri pipes z'imashini. Hanyuma twe dukoresha software kugira ngo bino bisohoke. Umuntu aduha artwork yiwe, design yarangiye, hakoresha software, hanyuma izo software zigakoresha imashini akaba ari zikoresha. Ntabwo ari twe tuvanga amarange, imashini ubwayo ivanga amarange, hanyuma tugakoresha software ikabikora. Software ikaba yavanga bitewe n'ukuntu umuntu yabahaye design yo imeze cyangwa namwe ubwanyu mwamukoreye design yo imeze, amarange mukayisha muri software ubwayo ikabyivangira. Software abyivangira. Cyakora iyo software ntabwo yakwikoresha ikenera nkanjye umu operator, hanyuma nkabikora mu mashini ikivanga amarange. Hari irangi ushobora kuzamo ikibazo, hakazamo irangi ritari ryo, cyangwa se umuhondo ukavamo bitewe nuko pipe itari gukurura. So icyo genda cleaning imashini, namara kuyicleaninga ibigasubira mu buryo amarangi akaza neza, kuko ari amarangi uko arane, iyo umuntu yakoresheje azana amarangi yose ari ku isi. Rero iyo irangi rimwe rivuyemo bituma printing ipfa. Niyo mpamvu tugomba gucleaninga, nkabyitaho imashini mu gihe cyo gutaha nkashyiramo iyi ni solvent. Solvent ikora iki? Solvent niyo kudufasha koza imashini. So ariya ni ink, zira ni ink, iyi ikaba solvent. Rero iyi solvent ndamutse nayishyira hano kuri sticker, ibi biriho byahanagurika. Bitabivaho kuko nicyo yagenewe koza imashini, koza amapipe. Yego, kugira ngo ari amarangi avemo, nicyo solvent yagenewe. Ariko ngize amatsiko menshi cyane kumubona uri umwana cyane, ukaba ufite ibintu byinshi cyane nk'ibi ngibi uzi, wabyize ryihari, wabyigiye ubuhanga bwinshi wabukuye? Nagiye muri company yabikoraga mbere yuko nza hano, niho rero nabyigiye, niho natorejwe ko nasanze ari undi mu operator abaramuma. Ntabwo nabyize mu ishuri, nabyize muri company yabikoraga, hanyuma ngenda mbimenya, niko narushijeho kugenda mbimenya cyane, nibwo naje no kubona akaza muri Destiny Art Media. Se mwawe ufite imyaka ingahe niba atari baza? Kuko ngize amatsiko menshi cyane. Ubu ngo ufite imyaka 20 ariko maze kumenya kwiteza imbere bitewe n'umwuga nize. Ntabwo ibyo nize muri secondaire nize electricité, ariko ibyo nize ntabwo ari byo ndi gukoramo. So nagize imbaraga zo gusohoka mu ishuri, narangije 2015 na 2016 jya kwiga gukoresha ino mashini, ubu niyo ndi gukoresha. Yego. Wize by'imyuga, urangije high school wahise ujya mu byo kwiga imyuga kugira ngo ikineke umenye kuba wakwiteza imbere, ukaba uri n'ahangaha ukora ibikorwa nk'ibi ngibi byiza cyane. So wajya nk'inama abakobwa bagenzi bawe bitinya ko bataza kandi ukazi gakorwa n'abahungu cyane? Inama rero nagira abakobwa bagenzi banjye mbere na mbere ni ugutinyuka. Hanyuma gutinyuka ukareka kuvuga ngo aka kazi n'ak'abagabo cyangwa se n'ak'abasore. Aka kazi nkora nanjye n'ak'abasore, ariko kuba nkakora kandi bikagenda neza, nuko ubwanjye nitinyutse nkavuga ngo ngomba gukora kandi nkumva ko ntagomba gusaba. Inama ya mbere rero nabagira ni ukubasha gukora kandi bakitinyuka. Kwitinyuka nicyo kintu cya mbere gifasha umukobwa kuba yagira ku cyo agomba kugeraho. Urakoze cyane, twifuje amahirwe menshi cyane muri Destiny Art Media. Ibikoresho byo hano bitandukanye, nk'iyi mashini se yo waba yize? Ushobora kudusobanurira? Reka tugarure kuri Rayita atusobanurire iyi mashini byifashe gute? Iyi mashini nyine ifunika ibitabo. Mu gihe waba ufite nk'ibitabo bidafunitse turabigufunikira nta kibazo. Ni mashini nyine ifunika ibitabo. Ifunika ibitabo kwa kundi ufite nk'igitabo cyawe cyashaje, kava yayo murayifunika neza ukongera cyangwa tukaguprintingira nk'ibintu bifite cover, ugasanga ushaka ko tugushyiraho na cover, tukabigukora nabyo nta kibazo. Ni imashini yo dukoresha. Nayo ni mashini itangaje, kogera ibintu ubwa mbere mbabibonye, n'ahandi wabisanga
usibye muri Destiny Art Media. Okay, dukomeze tuwe n'iyi ngiyi. Iyo ni iki? Iyi ni mashini ikora inyuguti, yandika kuri laptop, ikandika ku majenda, ikandika ku byapa bigiye bitandukanye, ikandika ku mpano z'ishimwe zigiye zitandukanye. Ni imashini dukoresha no muri Destiny Art Media. Ntabwo yandika ku mipira. Oya, ntabwo yandika ku mipira. Ese nk'ingi wowe waba uzi kuyikoresha cyangwa abandi bakoreta bayo wundi nawe? Ndagerageza bimwe na bimwe, ariko hari abaporeta nyine babishinzwe babizi kundusha. Niki kintu cy'umwihariko hano wavuga muri industry yanyu, uvuga iki kintu gifite abandi bantu ntabwo bagifite? Ikintu cy'umwihariko nuko wagisanga muri Destiny gusa. Cyambere nuko dutunga paleta w'umukobwa utapfa gusanga ahandi hantu hose wiboneye. Cya kabiri ni imashini ifunika ibitabo. Njye nayibonye ahantu hakeya cyane ibintu bya printing, yayibonye muri Destiny Art Media honyine kuva nagera hano. N'abakobwa bakeye nkawe n'abandi wabasanga usibye muri Destiny Art Media. Nawe urabizi ko ukeye? Oya, ntabwo mbizi gusa ndabyumva. Urabyumva? Ni bande babikubwira? Abantu benshi. Bavuga ko urenze? Oya, ntabwo ndenze neze natunguka. Anyway, dukomeze tubona hano n'andi mu bro wacu umeze neza. Ari busy mu kazi. Salamu bro. Umeze gute? Turabona uri busy cyane mu kazi, yakushaka kureba ari muri kamera ukibwira abakunzi ba Rwanda Paparazzi TV ndetse n'abakozi ba Destiny Art Media. Njye nitwa Patrick, nkorana muri Destiny. Muri Destiny dufite umwihariko, mwabonye ko hakoramo abana batoya n'abasore batoya, abakobwa batoya. Destiny turakora mpaka ijoro n'amanywa. Ijoro n'amanywa. Nuko mwaburi bize tukuzari bize n'ibiki cyane. Hano ubu ndimo gusetinga ibintu biri bukoreshwe kuri no mashini. Hari uburyo ndimo nkoramo kugira ngo nze kwandika ku mashini y'inyuma ku laptop. Ndimo rero ndasetinga kugira ngo nze gushyiramo laptop hariya cyane mashini, ubundi nangire nkora akazi. So uriya mashini yo uyikoresha? Njye uyikoresha hano. Iriya mashini yanagize nashatse kumenya cyane uburyo uyikoresha mu buryo ngo yandika ku kiniki. Iyi mashini yandika ku laptop, yandika ku makayi, yandika ku bintu by'amabati, yandika ku meza zino zo kuri izi meza zo muri biro. Yandika ku bintu byinshi cyane. Hano rero uraza ukatubwira ndashaka kwandika ku kintu cyanjye, inzugi byose dushoboye kubyandikaho dukoresheje ino mashini. So nacyo tubona ibintu by'ibikoresho byayo byiza cyane. Abanyarwandakazi bagomba kugana Destiny Art Media. Ibyo byiza byanyu. Turabashishikariza bose kuza hano kuri hafi na Okapi bakareba ibyiza byacu hano kuri Destiny. Tubona hari akandi kantu kadasanzwe, ndabona amajampa hano mwakoze. Iyi jampa byifashe gute? Iyi ni imipira y'ishuri yo kuri King David High School, ikozwe muri Budodo. Dufite zino mashini zikora ino mipira yandikaho ushaka kuyikoresha muri Destiny Art Media. Urabona ko kino ari ikigo gikaze kizwi nyine muri Kanombe. Akandi kantu wenda tuvuge amakipe, ibigo by'umupira cyangwa byose bashaka gukora nka logo cyangwa kubashyiraho n'icyo kirangantego, of course wabagana ko murabisobanukiwe. Batugana nta kibazo rwose, ari ku majezi, ari ku mipira isanzwe, ari ku mipira y'abakunzi, turabafasha rwose nta kibazo muri Destiny Art. Yes, bakunzi ba Rwanda Paparazzi TV murabizi ko tubakunda kandi namwe mudukunda, ariko noneho kugira ngo mutwe ko mudukunda namwe mutukomeze mu likinge ibyo biganiro byacu, ndetse kandi munakoresheho comments kugira ngo natwe tubone ko mutwitayeho kandi ko mukurikirana ibintu byacu. Nta kindi dushaka, dukeneye comments zanyu, muvuge gutya na gutya, ahangaha byagenze neza, ahangaha ntabwo byagenze neza, ndetse mugezeho n'ibitekerezo byacu. N'ahandi ni kuri Rwanda Paparazzi TV, mugezweho nanjye Mr Cube, udushya n'udukoryo. Murakoze cyane.